Ibyo niyo mugabo Claude yatangaje, yavuze ko rwose bimwe mu byabagoye ngo CAF Champions League kabisa, nyuma yo bavuye mu CAF Champions League ngo basaga nk'abagize ihungabana rikomeye cyane, ngo bituma batitwara neza hano mu Rwanda, ngo bagarutse kabisa ubona ko kabisa batari fresh kabisa cyane nyuma y'uko bari bavuyemo. Ubwo bituma kabisa batari freshinga neza ngo batangiye neza, amakipe arabafatirana kabisa. Umusore niyo mugabo Claude ibyo yatangaje kuri Rayon Sport kabisa, yavuze ko Rayon Sport kabisa, amagambo akomeye yabwiye Rayon Sport rwose, Rayon Sport yahaye ubutumwa kabisa, yabwiye ati kabisa mujye muri menge kabisa, uwo mwanya kabisa mushaka kuba mwicaye mu ntebe itari iyanyu kabisa. Niyo mugabo Claude yavuze, yasobanuye impamvu APR FC yatangiye nabi cyane shampiyona. Ibyo byose turabifite hano. Umuhuro kabisa cyangwa se inama yahuje abakunzi ndetse n'abayobozi, baraganira, bajya inama kabisa mbere yuko uyu ni umunsi mukuru kabisa ngo bizihizaga kabisa hariya ku meza rwose Shyorongi. Ngira ngo byari ibintu bisa neza cyane, abakinnyi bicara hariya babaza ese bimeze bite, club murabibona ute? Bimwe mu byo umutoza Darko Novic yatangaje, yavuze ko rwose bimwe mu bintu byamugoye ngo ari ukumarana ekipe igihe gito cyane, ngo igihe cyose yabaga ashatse wenda gushyira tactique ze mu myitozo, ngo ariko yashyiramo philosophie mu bakinnyi, ugasanga ngo ikipe y'igihugu ise ihamagara abakinnyi, ngo ugasanga automatisme cyangwa se kumenyana kw'abakinnyi ari gutoza ngo birimo biranga cyane neza cyane, ngo bigatuma kabisa usanga automatisme hagati yabo cyangwa se gukina umukino mwiza cyangwa se guhuza mu kibuga, ugasanga birimo biranga kubera ko ngo Darko Novic ngo yageragezaga gushaka gushiramo tactique ze mu bakinnyi mu myitozo ari Shyorongi, ngo ugasanga bamaranye igihe gito cyane, gito ariko gito gishoboka. Wabonaga ari ibintu bisa neza kabisa ari Shyorongi kabisa. Ngira ngo ntayo magambo kabisa kapiteni kabisa niyo yagiye atangaza. Umutoza Darko Novic nawe yatanze excuse cyangwa se uko ibintu byari byahagaze muri shampiyona, ariko icyo bahuriza ni uko ngo shampiyona kabisa ngo bari kugenda bazamuka neza cyane, ngo étape par étape kabisa, ngo bari kubona club igenda igira automatisme hagati yabo kabisa, ngo ubona ko mu minsi iri imbere ngo equipe izaba yanoze kabisa, ngo izaba yahiye cyane. Hari umuntu wambaje ngo Mamadou Sy ngo bimeze bite? Mamadou Sy kabisa muri APR yose ntabwo bimeze neza cyane urebye. Ngira ngo iyo operation ngiye kuyikurikirana nzababwira. Gusa gato icyo nababwira ni uko we n'umutoza rwose ntabwo Darko Novic ntabwo ajya yishimira uburyo uyu musore akina ava kuri nimero 9 ajya ku ruhande. Niyo mpamvu mugiye kubona umukinnyi urimo Tuyisenge Arsene agiye kuba yafata uriya mwanya. Darko Novic yavuze ko rwose umukinnyi wa mbere abona ko ari we wamubera mwiza ngo ni Tuyisenge Arsene. Ubwo ariko uriya musore ngo Ibenge kabisa hariya muri Sudani y'Epfo, muri Sudani, ngo ashaka kumujyana iyo kabisa.